makuru nyamenya ko uyu mukinnyi yaraye i Kigali nagerageje kubaza abanyamakuru b'i Burundi babiri n'abanyamakuru b'inkino hari uwo njya mbaza udukuru tumwe na tumwe tw'i Burundi arambwira ngo umukinnyi ngo ari mu myitozo ngo niko yamubwiye kubera yuko fazare y'i Burundi shampiyona y'u Burundi yararangiye muri weekend ariko harimo match z'ibirarane ikipe y'uyu mukinnyi ifite match ku wa gatandatu na Bumamuru match y'ikirarane we yambwiraga ko ngo iyo match ku cyumweru saa 9 Rutereze ni ryari ni Rutereze ni 14 yari yambwira Rutereze ku wa gatandatu ndabona hari Aigle na Musongati gusa noneho arambwira ngo umukinnyi ngo muri entraînement ngo ejo ngo ku wa gatandatu ngo afite match y'ikirarane bazakina na Bumamuru nanjye ndacukumbura njya mu nguni njya mu mfuruka zepfo njya mu za ruguru kuko nanjye umuntu wari wampaye aya makuru nari mwizeye cyane Kanyamahanga uyu mukinnyi abantu bari kubona kuri screen bari kubona kuri YouTube baramubona neza wambara agatambaro mu mutwe ubwo nk'abarundi bari kutumva bahita bamukeka ese kano agatambaro cyangwa ari yakomeretse oya niko akinameze ahora yiziritse kuriya akenshi aba yiziritse match nyinshi uyu mukinnyi yitwa Faustin Lizao Kitoko Pizarro Efuremu no kuba bisoma witwa Faustin amazina arimo Faustin Lizao Kitoko Pizarro amazina arimo ibintu byo muri Kongo Efuremu muri ababizi yitwa Faustin Lizao Kitoko Pizarro akinira ikipe ya Flambeau du Centre Likao ya L oya Lizao Likao harimo ka Likao ntabwo ari Z ni la na I na K na A na U Faustin Likao Kitoko Pizarro ni umukinnyi mu bigaragara mu myaka ye bivugwa ko ngo afite imyaka 22 yavutse muri 2003 nibyo mu byangombwa bye byandi 2003 isura ye uyu mukinnyi nimugoroba yaraye yicaranye na Budara Murenzi ku meza baraganira aracyafite amasezerano muri Flambeau du Centre amasezerano ye azageza ryari reka nze ndebe azageza mu kwezi kwa gatandatu kwa 2026 nungwanga azarangira mu mpeshyi itaha ariko Rayon Sport yaramukurikiranye namubengukwa irashaka kumuzana kugira ngo ibe yamukoresha mu kwezi kwa mbere donc irashaka kugura amasezerano ye Likao Kitoko Pizarro Faustin numukinnyi ubundi abantu bamukurikira i Burundi bakubwira yuko akina imyanya 4 imyanya 4 iyo mvuze imyanya 4 buriya muri axe abari imyanya 2 bura ngo ajya kina muri axe rimwe na rimwe agakina gatandatu agakina n'umunani box to box ariko buriya ngo no mu box to box mwiza kurusha iyo myanya yose donc iyo tuvuze box to box ni nimero 8 aba ni nka nimero 8 ariko na gatandatu arekina buriya ni nkuko kwa badi agakina no muri axe nkuko kwa badi Declan Rice Declan Rice ni umukinnyi ukina gatandatu cyangwa akina 8 aho izo profile zibaho Kaisedo akina gatandatu ariko 8 buriya yawukina nawe Toni Kroos yajyaga akina gatandatu cyangwa 8 uyu mukinnyi rero nawe ngo niko ameze akina iyo myanya 2 cyane ariko rimwe rimwe ngo akanamuhengeka bakamushyira muri axe central Likao yavuganye na Murenza Budara baraganira ubwo ibyo barimo bumvikana ni personal terms ariko umukinnyi aba yamaze kugaragaza ko ari interesse ndetse ibyo byose bishimangirwa no kuba bayaturutse muri club y'u Burundi akazi Kigali akaza kuvugana n'abayobozi icyo yaje gukora no kurangizanya n'abayobozi ba Rayon Sport ubundi agahita sinyira Rayon Sport akaba umukinnyi mushya wa mbere baguze muri kwezi kwa mbere Likao Faustin Kitoko Pizarro ariko hari ikintu numvishe nyine Donatille muri Flambeau akina gatandatu akina 8 muri Flambeau kuko iyo urebye hari na video ze nuko kuri YouTube nanze kuzikira kugira ngo bataba baduhana match yabaye tariki 30
z'ukwa 11 Flambeau du Centre itsinda Olympique Star 2-1 byose byatsinzwe na Rikao niwe watsinze ibitego byombi. Okay. no kuvuga ngo uyu mukinnyi muri Flambeau du Centre we abafasha nk'umukinnyi nyine ukunda gutsinda ibitego nabonye na mwiza cyane narebye highlight ye mbona n'umukinnyi mwiza cyane ku mutwe uzi gutsindisha umutwe. Uyu mukinnyi yavuye n'abanyavuga ko afite tala ariko njye abakinnyi bavuga ngo bakinnyi imyanya ine nge simbemera turakigarukaho imyanya ine gusa ubwo umuntu bazakina umukinnyi akina imyanya Nicolas adufashe kuri Instagram ye Murax nuko bajye bamuhengeka muri mwe namwe akaba yahakina ariko ubundi umwanya we bakubwira ko ari box to box gatandatu Kitoko Rikao haraho nabonye bamukoreye ibyapa kuri stade byanditseho ngo Maestro Pizarro ahubwo umenya ari Pizarro rero wagarutse. Akaba yaravuye muri Kongo n'uw'Ikisangani. Ibi byo bagomba no kubyitaho, ibyo bavuga byose bagomba kubyitaho kuko aba bahungu baba baravuye za Kisangani bafite ngo club formateur ngo hehe bagomba kubirebaho bibuke ibyabaye kuri ba Majariwa. Yavuye rero yakinaga muri Kisangani mu ikipe ya FC Dynamique y'Ikisangani. Mu kwezi kwa 8 umwaka ushize nibwo yagiye muri Flambeau du Centre. Flambeau du Centre iyi tubabwira yasoje ku mwanya wa gatatu. Yasoje faze riri ku mwanya wa gatatu ariko afite ibirarane bibiri. W'igisoro rwose. Ariko nabi imbere nabo bafite ibirarane. Bafite bibiri nabo. Bose bafite match 13. Egre na n'indi ya kabiri ya Bumamuru. Ubwo rero niwe waje mu Rwanda ngo avugane na Rayon Sport. Icyo arimo wibaza ni nibazaga nti araza kuba igisubizo araza gufasha iki icyambere amakipe yo mu Rwanda cyane cyane zikomeye siritu nka Rayon zongeye kuyoboka isoko ry'u Burundi. Isoko ry'u Burundi koko ni isoko riremetse ririmo imari cyangwa nuko ariho bigondera. Icya kabiri uyu mukinnyi araza kuba solution araza gufasha Rayon Sport mu myanya donc ni wari wo mwanya wa mbere wihutaga bari bakeneye. Reka duhere kuri icyo cyambere ndagisubiza nyendeye kuri mu kwezi kwa mbere abakinnyi barundi baje muri champion Rukundo Jean de Dieu Dodi n'utoza Flambeau nahoze mbona niwe Rukundo Jean de Dieu niwe uyu watoje Espoir narimo ndavuga nti mu kwezi mu ntangiriro zino champion abakinnyi b'abarundi tubarebe baje muri champion y'u Rwanda. Wahereye abaje muri Rayon si ba musore si bandi harimo umusore ariko harimo natambwe kina neza Sport haje mu babiri gusa ariko ubundi ni babiri nabo basanzemo batatu na Bedi na abavuye muri champion y'u Burundi abavuye muri champion y'u Burundi kuko urumva impamvu nshaka kugisubiza ngende kuri icyo kibazo cyangwa se kuri icyo kindi no kureba mu byavuba cyangwa se muheruka ko hari umukinnyi Burundi wavuye muri champion y'abakaza mu Rwanda akaba successful ntabeshye ntantu ataba impano ariko umukinnyi heruka kuva mu Burundi mu minsi yashize akigaragaza neza mu bahaye bose yaba ari Musanga na Richard Musanga uriya Richard nawe ntiyaravuye i Burundi reka bamukuye mu ikipe yo mu Rwanda muri Muhazi ariko uwavuye mu Burundi direct akaza mukahita yentegra yaba ari mu Musanga. Abandi birasanzwe na muri Gorera afite umukinnyi ariko nabo muri Gorera nyine baba Frank nabandi Frank ariko tujye muri hano bakiba twara ibikombe ndimo kura tamborega nawe turi kubona ari bisanzwe nuko yari yatunguranye yanahuye na Sport igicumbagira yari imirimo nabi araza ari kandi n'umukinnyi mwiza ariko umuntu utabona ko muri equipe nationale ni ikibazo kigene kuko na Richard yayibonye nyuma y'iminsi no umukinnyi mwiza muri Rayon Sport y'intege nke muri Rayon week ariko Rayon ifite aba winga rego turimo turavuga Richard muri turimo turavuga Tambwe muri Rayon nk'umukinnyi w'umuwinga
ntabwo Rayon Sport yagakwiye kubitunga umukinnyi nk'uwo, ikwiye kubitunga abawinga nyine ba bandi baba killers. Oya dufite n'ingero zo ntiyagize Onana, ntiyagize Ojera. Icyambere mbona cyo ntabwo ari umwanya Rayon Sport yari ikeneyeho umukinnyi. Si wowe wihutirwa kuri gatandatu ku 8. None se ntumubwiye ko yari wo ku 8? Uyu mukinnyi jewe bambwira ko ari umukinnyi, bambwira ko ari box to box ari gukina no kuri gatandatu. Akina heza. Ubwo turafata. Ari gatandatu nyina. Oya Rayon Sport imuzanye nka nimero 6, ntabwo imuzanye nka nimero 8. Kuko ikibazo gikomeye Rayon Sport ifite twarakivuze ko ari kuri gatandatu kandi nabo barabibonaga. Ari gatandatu byakumvikana. Byakumvikana aho ngaho. Ariko 8 no. Ako 8 ufiteho Abedi, ufiteho Richard, ufiteho Abedi se bura tumara nka nimero 8 cyangwa 10. Ajya ku 10 kubera ko ntawe bafite. None se uyu mukinnyi bamuguze nka nimero 6. Bataza kwisanga. Kuza kwe na ruhare rwa Haruna Feruzi rwa rurimo. Umutoza w'umurundi n'umukinnyi w'umurundi. Sinzi umuntu wamuranze. Feruzi rurimo. Ruramutse rurimo se ko biragoye. Byaba ari ibintu byatera abari kwibaza byinshi. None se itima arasinya cyangwa nukuza ku Oya niba umuntu yavuye i Burundi akaza urumva se yaje gukora iki? Yaje kumvikana n'ubuyobozi kugira ngo barangizanye ubundi asinya amasezerano, ariko buriya n'ikipe ya Flambeau du Centre uko byagenda kose baravuganye. Ari kiganiro aherutse kugirana na Keza bamubaza kuko mu Burundi ho harakunzwe pe. Nabonye aho bavuga ngo ni maestro. Hako umuntu ugera ahantu bamwita maestro, ndimo ndibaza niba ari nimero 6 koko. Efre arya tuguye ko yageze mu Burundi mu kwa 8. Mu kwa 8. Na maestro wa nimero 6 baho. Ubwo wasanga na maestro wa nimero 6 baho. Ubwo aho umuntu bageraho bamwita maestro. Ese bakwishe dusi wa maestro. Na Declan Rice ntiyaba maestro. Umukinnyi bita maestro no umukinnyi nyine ubu umeze ufite skills zihambaye, ugenda udugucenga utsinda ibitego byinshi, donc umukinnyi uzi umupira